Aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Muyira ni mu mudugudu wa Migini niho umunyamakuru BTN TV yerekeje inkuru y'incamugongo iyo umugabo witwaga Nsengimana Damaseni wakubituye mu kabari yagiye kugura agacupa maze bikaza kurangira hasize ubuzima. Iyi nkuru mbi y'incamugongo yamenyekanye hagana saa 12 za mu gitondo ubwo umugore wa nyakwigendera ngo yategereje ko umugabo aza gutaha gaheba ngahubwo agatungurwa mu masaha mu gitondo ngo bamuhamagaye ku murongo wa telefone bamubwira yuko ngo umugabo we yari yakubituye mu kabari ndetse n'umurambo we kiri mu kabari. Byutse mu masaha 12 za mu gitondo ehe tubona umuntu wacu umuntu umwana araza aratubwira ngo umuntu wacu bamwishe tuze tujye kureba twanabyemeye neza twabyemeye tugeze aho ngaho ababonye batana mutemye abantu ukekwaho kuba yamwishe nta nubwo bari baturanye cyangwa iki n'umugenzi wigendera. Bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV avuga yuko ibikomeje kubera mu murenge wabo wa Muyira bikomeje kuba gaterera nzamba kuko ngo bahora bumva inkuru mbi nk'izi z'abantu bakomeje kwambura abandi ubuzima ibyo bavuga yuko ngo bikomeje kwanduza isura akarere kabo ka Nyanza by'umwihariko ngo n'umurenge wabo wa Muyira. Biri kwambika isura mbi bihenze kugira ngo bavuge ngo hari umuntu arapfuye ahubwo agahinga nta n'uwari wabimenye rwose ibyo ni abantu batumvisa benshi ku manywa akarengane gakabije cyane muri uno murenge wa Muyira rwose birakabije umuntu aragera ahantu wajya kumva ngo barahamwicira ikibazo ari muzima muri aka kanya mu kandi kanya wajya kumva arapfuye kandi yishwe ibyo bintu ari byiza ntabwo tuzi cyamwishe kuko bashe ntitwanamubonye. Aba baturage basaba urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo kuba rwakomeza gukora iperereza ngo maze hakamenyekana abakoze amahano yo kwica uyu muturage maze ngo bakaba babiryozwa safashwe bitewe n'icyaha nk'iki ngiki gikomeye ndumva yahabwa igihano gikwiriye bitewe n'amategeko u Rwanda rugenderaho. Izi mfu za hato na hato zirababaje rwose akarere gahaguruke cyangwa se n'abaturage bajye bareba abanywera aho ngaho bakwiye kubandurura bagataha kare bakagira amasaha yo kunywa bakagira n'amasaha yo gutaha wakoze nabi icyaha cye kigiye kumufata bakamufunga burundu atanagera no hanze Gasengayire Irene yarahagarariye umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Muyira aganira na BTN TV yatubwiye ko abakekwaho kwica uyu mugabo bamwiciye mu kabari amaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB bagiye gukomeza gukora iperereza nk'uko twabisanze cyangwa uko namwe mwabibonye uwo mugambo twawusanze mu kabari ni umurambo w'umugabo witwa Nsengimana Damaseni wari uri mu kabari ko witwa Ruzindana Maurice bakekaga ko yari arimo anyweramo ariko uburyo yapfuyemo cyangwa se abamwishe ntabwo tuzi neza turamenya uwamwishe ariko iperereza rirakomeje gusa hari abantu bari bari kumwe muri ako kabari ariwe nyirakabari uyu Maurice nk'uko nari mbivuze ari kumwe na Nsengiyumva Auguste hamwe n'umudamu umwe witwa Uwimana Gloriose yego abo rero nibo twasanganye bose bari kumwe muri ako kabari ariko uyu munsi ntabwo twahamya ngo yishwe nande nyakwigendera Nsengimana Damaseni yitabye Imana asize abana batandatu umurambo we wasanzwe mu kabari wishwe n'abantu bataramenyekana. Ikibazo cy'urugomo gikunze guteza impfu za hato na hato gikunze kugaragara muri aka karere ka Nyanza ndetse n'akarere ka Ruhango aho hatashira icyumweru tumvise umuntu wishe undi muri utu turere. Nyakwigendera Imana imwakire mu bayo ngende mahoro Samsoni ahandi ndi mu kagari ka Migina ndi mu murenge wa Muyira ndi mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo. Mazimpaka Adelphine utuye mu karere ka Kamonyi umurenge wa Runda akagari ka Kabagesera avuga ko hashize igihe kingana n'amezi atatu ngo atabasha gucara umuriro w'amashanyarazi kandi ngawufite iwe mu nzu ngo bitewe n'uko ngo baje kumuha umuriro gusa uwo bamuhanye muri kashipowa ukaza gushiramo ngo yashaka kugura undi ngo bikanga ngo agakomeza gusiragizwa na rege ikorera muri aka karere ka Kamonyi ngo bamubwira ko ngo bazamufasha iki kibazo kikaba cyakemuka ariko akaba akomeje gushira
gushengurwa n'uburyo ngo abandi bacana ariko we akabarara mu kizima ntago nange nzimpamvu kubera yuko twarahuye noneho ushize uwo baduhaye tugiye kugura biranga batubwiye ngo ntago turi muri sisitemu noneho ndabasobanurira inzu twari dufite n'inzu nyine yabacitse ku icumi ni umuntu waduteye inkunga aradufasha abidukiriraho ege nagiye baratubwira ngo tuzabafasha ariko ntibyongera ntawe dufite kandi ikibazo njye kinambabaza nari nagujije udufaranga ngira ahantu hose mu cyumba kubera ko nari mfite ubushobozi bukeya businshana njya gucaginga ahantu Ibi kandi byemejwe n'akagagari ka Kabagesera aho kandikiye ibaruwa rege ikorera muri aka karere ka Kamonyi basaba ko uyu muturage yafashwa ngo gusa ikigo gishinzwe gukwirakwiza umuriro w'amashanyarazi rege muri aka karere ngo bakanga kubahiriza icyifuzo cy'akagari bari batanze aho ahera asaba ko ngo yafashwa Karisa Rosine uhagarariye rege muri aka karere ka Kamonyi dushaka kumubaza kuri iki kibazo yadusabye ko ngo twamwoherereza ubutumwa bugufi turabumwoherereza adusaba ko tumuha nomero ya cash power uyu muturage akoresha ndetse na nomero ye ya telefone gusa twongeye kumuhamagara ntiyabasha kwitaba telefone yacu gusa iki kibazo tukaba tuzakomeza kugikurikirana mu gihe hazagira igikorwa iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ata Njendi Jahami Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi wo mu majyepfo y'u Rwanda Ari mu mbaga ebyiri agenda hinyagurika kumwe mu kugura yari asanganywe ari kuzima kuri ho sima ndetse na bande dusenge imana umuturage utuye mu murenge wa Gitega kurubarira yo kwarika ngo nyuma yuko atezwe n'abanyerondo bakamuhondagura ndetse bakanamusigari intere kubw'amahirwe ngo ntatakariza ubuzima ngarika kaza gusahurwa n'aba banyerondo bamurimaguye ibyo ahera hatabaza ngo dore ko kuri ubu n'amafaranga yari ari kuri telefone yamaze gutwarwa n'aba banyerondo none akaba arimo kuborera mu rugo nyuma yuko abuze ubufasha bwo kwivuza bona moto wakurya ngiye kuyitega nibwo abanyerondo babiri baje baranyitambika barambwira ngo hari umuntu bari gushaka ngo nindeke ngo bansake ngo nimbahe ibyangombwa nakoze mu mufuka ndabibahereza ndi guhereza uw'imbere kuko nari nambaye costume ndi guhereza uw'imbere uw'inyuma mfata amaboko ubwo batangiye kunkubita ari kunsaka turage barahuruye bamwe baraza undi munyerondo aragenda arabatangira basubira haruguru aravuga ngo bari gufata igisambo Nari mfite 150 nari maze kubikuza kuri mobile money mfite historique yayo naswapishije narayatse barankubise ndangije nshaka kwiruka ngo mbacike negera nirukira hepfo kuko nabonaga hari abantu nirutse umwe afata ikoti hepfo ku ngoni hari hishe undi munyeronda nkubita umutego ngo hasi niko uwitwa Niyonsenga Jean Pierre n'uwiyita Rongotani banteruye banjyana muri ruhurura Niko kunkubita inkoni ku maguru ngo nimbabwire umubare w'ibanga kuko bari bamaze kunyaka telefone. Abanyerondo nibo bari bari kukwiba. Abanyerondo. Barankubise ku maguru nimbabwire umubare w'ibanga ndawubabwira abaturage bagera aho barahurura bamva hejuru bariruka ariko bamaze kunyangiza nanye imbaraga zambanye nke banshyize muri ruhurura. Ubwo abantu barantabarije ambulance njyana mu bitaro bya Nyarugenge. Banyitaho bamaze kunyitaho babona bitagishoboka bampa transferi kuko igufwa ryacitse cheveye nabo banyerondo yego nzaje CHK rero nagiye kwivuzayo ampa rendezvous yo kuzambaga inzego z'umutekano zaje namaze kugera kwa muganga umufanda ukorera hariya kuri libo ya Muhima yaraje ansanga no kwa muganga arafotora arambwira ati humura turimo kubahiga turimo kubashaka akomeza agaragaza icyifuzo cye icyo asaba ndasaba ubufasha leta kuko n'abakozi bayo bankubise b'umurenge wa Gitega nibo bampemukiye bangirira nabi aribo bagashinzwe no kucungira umutekano ndasaba leta rero ko yanyitaho ikamvuza nkakira narabamenye uwo bita Niyonsenga Jean Pierre n'uwo bita Rongotani n'umufande wo kuri sitasiyo ya Muhima akihagera abaturage baramubwiye ati ni Niyonsenga Jean Pierre we ati yirutse nyuma arirutse ni nawe ugendanye telefone kuko
niwe yari ari kubaza umubare w'ibanga bankubita ku kuguru ndankandagiye mu gatuza bamaze kunshyira muri ruhurura bwarakeye barabanza bahamagara umugore wanjye kuri telefone yanjye bayikoresheje kuko nari nababwiye umubare w'ibanga abo banyerondo kuko bankubise nkababwira umubare w'ibanga baramuhamagaye baramubwira ngo nabahe 50,000 kuri mobile money yanjye ngo bamurangire ngo ahantu bantaye ngo ntazahaborera Kuri iki kibazo twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Gitega bwaba bwarafashije uyu muturage uvuga ko bari baramwemereye kumuvuza nyamara ntibikorwe ku murongo wa telefone Mugambira Etienne umunyamabanga acingwa bikorwa w'uyu murenge kwikubitwa ry'uyu muturage Ikibazo twatsimenye kigendanye na ruri ya rugomo bariya bavugwa yuko baba baragizemo uruhare kuba baramukubise ubu barimo barakurikiranwa n'inzego z'ubutabera Ntabwo twavuga ko ari abakozi ba leta ntabwo ari abakozi ba leta kandi ngira ngo nta nawe wabatumye ngo bajye kukubita inzego zibishinzwe buriya nizo zizagaragaza ababigizemo uruhare ubwo rero kuvuga ko wenda yavuzwa cyangwa yagerageza akajya kwa muganga nk'abandi baturage bose usibye kuba uyu muturage avuga ko abanyerondo batigeze bagira impuhwe ubwo bari barimo kumusahura ngo kuko bamuteruye bakamukubita muri ruhurura bagakeka ko yabatakarije ubuzima ari nayo mpamvu asaba ko bakagombye gukurikiranwa n'amategeko ikibazo cy'abanyerondo usanga ahanini bahutaza abaturage kandi ari nabo bagira uruhare mu kubishyura ntabwo byumvikanye muri uyu murenge wa Gitega gusa aricyo bamwe mu baturage basaba ko imyitwarire ya bamwe mu banyerondo yakagombye kwigwaho bakaba bahabwa amahugurwa ngo kuko gukubitwa ndetse no kwamburwa bikomeje guvugwa byato na hato bikorwa n'aba banyerondo bizasiga isura mbi igihugu mu buryo budakwiye ni inkuru ya Remingabo nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali